Super Flesh bakuza ni ikirungo kitwa Intracofits kivuye ku mugabane w'Uburayi. Ni ikirungo umworozi avanga n'ibiryo by'inkoko izitera zikaguha amagi y'umuhondo nk'amwe y'amanyarwanda kandi zigatera ku kigero cyo hejuru. Mu gihe inkoko z'inyama iki kirungo kizifasha gukura vuba ku buryo mu byumweru bitandatu gusa umworozi aba atangiye kubara amafaranga. Intracofits iki kirungo murakibona mwifashishije nimero za telefone ziri kurekara. Muganga yamutegetse kunkura ku mazi ati umwana mata yamuteriki batwumva icyo gihe niba nkubeshya tizisa nta muntu ntegeze hoza mu kanwa uzaba wahereye uburana aba yarakarakara aya ntara mata araryoshye mata pe aza mama mbe mata yitwa gute yitwa top milk ariko rero si ngombwa kuyira yafunguru ya anyway Top milk ni amata y'inka yuje ubuziranenge akaba abereye abakuru n'abatoya aboneka muri supermarket no muri butike zose mu gihugu ibyishimo byawe biterwa naho wasohokeye umutuzo wawe ugaturuka mu mba mutima kubera kuruhuka neza nge nguhitiyemo Nende Hotel kuko niyigufasha gutuza utekanye kubera ko ariho uruhukira ukamera nk'uri muri paradizo Nende Hotel tugufitiye ibyumba byiza bifite igikoni cyihariye uruganiriro ubumeze nk'uwibereye iwawe restora yacu nigaruka wiyongeze ngwino n'ibanga ryacu rihuruza amahanga inkoko ifirobwa ako kanya igiti coffee shop ibyumba by'inama aho gukorera ubukwe tunagukorera kandi outside catering nta mayobera hari kuko ni muri Gatsibo Rugarama ni ku muhanda neza neza wanaduhamagara kuri 0785 75 17 77 cyangwa ukatwandikira ugakoresha reservation Super Flesh bakuzaniye ikirungo kitwa Intracofits kivuye ku mugabane w'Uburayi. Ni ikirungo umworozi avanga n'ibiryo by'inkoko izitera zikaguha amagi y'umuhondo nk'amwe y'amanyarwanda kandi zigatera ku kigero cyo hejuru. Mu gihe inkoko z'inyama iki kirungo kizifasha gukura vuba ku buryo mu byumweru bitandatu gusa umworozi aba atangiye kubara amafaranga. Intracofits iki kirungo murakibona mwifashishije nimero za telefone ziri kurekara.